tuva aho ngaho tugaruke kuri itahi wacu Bruce nguyu n'umuhanzi uri muri bitaramo bizenguruka igihugu byatangiriye Musanze yakiriwe neza na ubwe ku byo byishimira cyane yishimiye ubyo yakiriye hariya mu karere ka Musanze cyangwa se mu ntara y'amajyaruguru byatangiriye bizakomereza Gicumbi bizakomereza n'ejo bundi kwa gatandatu se buri hajya turi zinga uno munsi turi kwesha turi kwa kabiri ubwo kwa si kwa gatatu se buri kwa gatandatu ndake ariko nabonye kwa Sheri Silva tazajya yona nagazajye kuko iminsi irahuye kandi muri bira bitaramo nakazi kwa Sheri Silva n'ukwitanga ntabwo umuntu yagwa akazi ngakwishyure ujye mu bintu by'ubuntu akazukica kandi ari muhanzi garadi na Sheri Silva ni na bino bitaramo bya bubu none se yisemorera hari amafaranga birangira saa 12 saa moye ariko yamenyesheje Sheri Silva ko afite akazi kandi Sheri Silva yaramwumvishe kuko yari support yari amuhaye ntabwo karakaza icyo si cyo kibazo rero ariko babwira hani ikibazo kire ibitaramo byo ko bya Sheri Silva ntabwo biteguye mu kwezi kumwe byasotse nyuma y'ibyo bya bubu murabizi ko twabisoranga byose mu gusora nyuma y'ibya bubu na materi cyaramwe harabo yari yavuganye nabo inde Sheri Silva ye ni na Melody na The Ben inkuru zaranditswe ndetse na fishes zirasohoka ati toxic ati uri kubyumva Melody ari kuzaririmba bage na gatanga kiganiro ni yari inkuru kwanza nayo yatinzweho cyane abantu abenshi ni nabyo byakanguye abantu iriya garadin banagura namatiki iriya garadin ariko bombi bari babizi ko Melody atazaboneka turabyemeranwa nde nande abeshe Sheri Silva be na Melody oya Melody yamenye Melody bira bintu byo kwashizwa byaje nyuma naga Sheri Silva kuko na Sheri Silva ntago no sine baraje kubitwikira inde Sheri Silva nakwaje ibyaje mbere ni byane si EAP habanje EAP none se no Sheri Silva biza nyuma hanyuma se matariki ya EAP ntago yagaragaraga no se niba ramwinjije ko bizarangira kahagera nicyo niko kwa ya kahagera se nanduka na karandiriya bazaje bari abaye mu gicumbi hano ruguru none se Melody performing asanga na performing asanga nyuma yabandi samo ibigo bya birangiye aye karek samo birangiye samo byaranye nka saa 2 saa 3 gutyo eh saa 2 gutyo saa 3 kandi yagwaririmba indirimbo 10 imenye wararirimba akisanzura indirimbo arisanzura kuko niyo manzi ndasoza kare sa tegekire Yesu hinduye umukire ugatinda gahunda y'umukire oya akazi ni ibintu byo gukora bushake turebe business zenke muteze nonese kumvikana akazaho mbere sa ahubwo gatata byagombaga kumera nkuko rutijo we yabikwa ariko nago EAP yahomba Melody yego nago yabiri gucuruza ni brand yabicuye vie brand ndasoza sa moya bari bagiye kusohora ku nyungu zandese basho samwe kunyungu zanje nyine umuhanzi yakegeranye igitego ariko aretse mu bira ni business yari ubucuruzi ahandi bazajya se akavuga ati namero azagira sa moya ubu se wagira gahunda yatuma aradari irangira sa moya isanzwe irangira sa mbiri birashoboka uri umunyamakuru wayobora gahunda wagira gahunda yatuma je ndavuga ngo reka none kiganiro kize kurangira sa moya ujye mu gahunda za birashoboka cyangwa watiye ikintu kikanyu kujya mu byawo yego oya bagomba kandi abanze ni umunani venke barabanze ni benshi banze ni benshi birangira bwije kandi urimba nyuma gisa ere exactly saa 2 cyangwa sangabe igihe ari cyo nagazajya kwa Sheri Silva ushize byarangiraga mbere ari ni byarangira saa moya ubungu sinzi mpamvu ariko biragwe go predicting isa biri burangira ikiri hari ntago yashaka guhuza ibintu biri cyarimwe ariko ashaka kunda musimbuza ubu nise ku cyari Melody gusa yashaka ndi muhanda musimbuza yarayisuye nusiya mushija musizim ari nawe harimo hari ari kuri line up ya bubu biragoye ahubwo yafata nka masamba masamba zo ndahari ko ni inshuti cyambonye mbonye ntiyatashye mbonye ari kigera ariko yaba ina right choice kundi kuri ibintu byo kwitanga mbonye kaba arakano yaba ari amahitomeza yo kwitanga yaba binahuye cyane atekeje mu gospel rwose ariko ari kindi kare mwakiyarinze ko yago yahunze ari gukurikiranwa eh twabigarutseho cyane ibyo twahereye mu butabera yagiye ari gukurikiranwa kesi ya Dabiju yakiri gukurikiranwa ariko noneho hiyongeraho ngo kesi ya macakubiri nayo yatangiye kuyikurikiranwa cyaje bivuga buri bwa mbere yarahamagajwe yagiye arimo gukurikiranwa nibyo yatangiye kuri kuri kandi n'ubu ngubu iracyakomeje ntabwo ihagaze ngo nuko yagiye oya n'ubundi murangira Dr Murangira Bitse yavuze ko iperezida itahagaze bazakunze bagakurikirana kugeza ubutabera nyine butanzwe kuko nizo nshingano ubwo nyine unategeje Melody kwa Sheri Silva
ntago bazamubona azaba ari gicumbo yarimo abantu bazaririmba muwe na numukobwa witwa Bukuru Bukuru wace muri at Rwanda ubuhanzi arandiwa mushimbuje randomva rero ntago ari publishing undi ni ma publishing atuzabibabwira abanyarwanda ngo bazacurangamo ni Sonia DJ Sonia DJ Toxic na Toxic ari babiri the bands abari mu kuri pano y'abatanga ibiganiro na wa mugabo washinze Africa Leadership University allo Haruma Chadish Gambino Nguyo itwa Donald Glover kumuzi mwini filime Fred Swanika mfutuwa his excellence kyan yega yega nawe wigeze kumukoresha interview amubaza ati niki wagenda udafite amugira na makuru amubaza ni wishima ryari amubwira ati yo ndi kumwe n'abuzukuru bigeze gukora na TikTok question nk'iminota nka 15 kabisa ibibazo biri n'ubaramaje ibibazo biri nawe azaba ni so gusomisi yashize ubwo The Ben ari muri ni Tanzania na Sherry Silver na Kira Kamanzi nabwo bari kumwe ubona ko ari inshuti ye cyane na The Ben barimo bazatanga ibiganiro kuri pano abenshi bazi ko Donald Groove cyangwa Chadish Gambino azaba ari i Kigali ariko amakuru n'abahereza nuko atazaba hari ahubwo yatanze ubutumwa bwa video zacishwa muri ibyo birori bazabutambutsamo Chadish Gambino yego hari na Chadish Gambino ko ari wakoze irandirimbo This is America kandi Sherry Silver ni wakoze choreography zayo zana mamaye cyane ndetse ahabwa n'igihembo cya MTV Video Music igihembo cyo cya choreography of the year undi muntu ni Will Smith ni umukobwa Will Smith yego nawe yagomba kuba hari ko nawe yatanze video yoreje video ubutumwa bwe buzacishwa muri ibyo birori deshesho ivuga irya Galadina akeneyemo abantu 300 batarenga 300 niko ndashaka kuvuga eh 300 urumva nyine bya bitaramo bitigeneye abantu runaka n'umusangiro umusangiro abantu bakeneye kandi numva ni nko kurashingira foundation ubwo ndi nko kuironshinga Hey, nuko bimeze hanyuma kina yumira nivuje melody nuko yavuze ko adateze kongera gusubira hanze y'u Rwanda gukorera amashusho y'indirimbo nyuma y'indirimbo akoze mu minsi yashize mu kwezi kwa karindwi bwasohotse yitwa Sowe akandirimbo yagiye gufatira amashusho muri Nigeria yakozweho n'abagabo bakomeye mu bijyanye no gufata amashusho y'indirimbo arimo nk'uyu musore yitwa Felix uyu ni umwe mu bagize uruhare mu bihangano bitandukanye by'abanzi bakomeye hari muri Nigeria niba uzi indirimbo zitandukanye zakorewe hariya uyu musore akorera n'ibigo bitandukanye birimo nka Empire mu Marvin's Record Empower n'ibindi bigiye bitandukanye uyu ngo Felix asanzwe akorana na societe ye ari nayo yakoreramo ndetse akaba anakoranye yakoreye indirimbo yitwa City Boys n'indirimbo ya Bana Boy hari indirimbo yitwa Chamu ya Lema ikindi nakubwira nuko isosiyete yitwa Nouvelle Films ingi nayo ni mwakoze kuri indirimbo ya Bruce Melody ndetse nabwiye ko rimwe mu ndirimbo navuga ko zari zihenze cyangwa se ziriho amazina akomeye cyane muri industry ya Nigeria indirimbo nyuma kuva yo mwarayibonye cyangwa se mwarayakiriye mwabonye ko yari imeze amashusho yayo mwabonye ko yari ateguye n'uburyo bayakozemo aba Bruce yavuze ko adateze kongera gusubira hanze y'igihugu cy'u Rwanda agiye gukora amashusho y'indirimbo ubu ngubu aba ndirimbo enye afite n'abanzi b'abanyamahanga agiye kuzikorerwa I Kigali harimo niyatangiye ya Bienemi Baraza azwi aje I Kigali uyu ni umwanzuro yafashe nyuma yo gukora so yavuze ko si impamvu ari yavuze ko ngo iki impamvu nyamukuru ngo ari ukugira ngo nabo bajye baza gusura u Rwanda rubenye neza ntago yari abizi imbere se bari kuyazanye bahati mbere yazanye bahati ari karatebe imyaka 12 mu muziki ntago amenye ko ibyo bimeze ari wenda ari byo hanze batavuga ariko ubwo yarahombye zinke yarahombye ze gutse ariko so we ibyo ye expectingaga ajya Nigeria na expense zibashizewe iragose amahoteli ibyo kunywa biremereye indirimbo irahenze abana abakobwa pura pu byose rwose iri mu migi henze ku isi urabizi neza kuko abantu wawe nabakire ukanyakanya ntuhaba ujya mu yindi mice za port harcourt n'utundi duce twawe rero yarebye niwo mujyi ugira landing indege y'abantu benshi cyane ku isi mu ijoro rimwe bivuze ngo ashobora ko yarebye amafaranga bills yagiye akabona ntago bingana n'udutonyanga ari kugaruza akavuga ati ubundi ndarwana n'iki kuko nundi akazaga ahabwa na bubu agahabwe n'inama z'imbere mu gihugu agahabwe na leta n'ubundi ntago by'abantu baza kubera ko yagiye na diaspora mu tumina akajya gukora tour ntago abantu baza kukwira kuri indirimbo Nigeria rero yashobora ko yarafashe balance shit akavuga ngo natakaje miliyoni 70
none bubari kuma yangaya nundi ni bimwe nacyaje nkora za z'ikinyafu zirimo zirimo shadi ya kinyuma irimo shadi ya shadi ayikore imbere ya arena bivuga ngo yararebye asanga ntabwo yabivuga ariko yarabizi neza ko gukora indirimbo muri ragose bihenze kurusha kejeri kejeri shadi ya ntaga muhamesha aba videographer ntibahenze nta bintu biremereye binini banywa cyane night club zo ntizenze cyane hari nzo yajyamo bakaba ari bumwishye ko yayijemo ahubwo bakanahosinga kwishyura bivuze ngo yarebye yatakaje nibyo ari kugurusa ntago bihura kandi business tujye turarone saidi zose nakajyanye none se indirimbo imaza amezi abiri sohotse ndohora nzabimubaza imaza amezi abiri sohotse uhisufata umwanzuro wo kuvuga ati narahombye ntacyo ndakuramo reka nzajye igicumbi nzakuzana igisubizo ibyo bintu biri muri murangije none se amafaranga umuntu yashyize muri video utekereza ko atababona ariko nagahita agaruka turabizi neza ko amafaranga adahita agaruka none se hari igihe n'agaciro byongere ku izina rye yego irihe none se yakoranye n'aba producer bakomeye ndimo ndakubaza nyine ku isoko byongere mu buryo bwa business Nigeria baramumenye uri sure ugiye muri chat za Nigeria urayibonaho ugiye ku matizo ya Nigeria irakinwa ndavuga ndiri mbiri gutre uri gutrendinga mu karere iriho ndiri mbiri gutrendinga iriho turebe mu buryo bwa night club niyoboye turebe kuko ngemura mu tubyiniro indirimbo muri night club itari popular iyo ndirimbo ikaba ku machati itari popular none se uravuga nyine ko irahagana iri hehe venke mu buryo bwa fati petra mananga mutima ifatika biri tujye mu bene ibimenyeye iri hehe kuri chat ariko nawe nyuma yuko iyi ndirimbo twa twiteze ko kuri TikTok ntuyikoresha ni iri viral aya aha avo sengiye hari noza hari sekoma ahubwo no nge hehe handu gushaka nkubaza kuko kukitwe indirimbo cyo ntiwashushanya nujya kuri chat za Nigeria ndazikwereka nujya kuri chat za YouTube iri imbere mero kuri kumwanya wa kane imbere hari izihe zo mu Rwanda ni sekoma man none se bagiye Nigeria gose sekoma mirele na siko so mirele yakorewe hano hirya muri Kenya mama sayi none se mahariya wabonye ari abakobwa nano mugisha mu kibaye bakoresheje nta night club nta badanje ni gadi wagiye kuyikora bari abantu bashutinze mu hariya ntago ragose iraguye ku buryo n'inzoga zaho zihenze kuryo zavamo indirimbo nkesha urumva ikintu cyabaye hoteli zaho zirahenze kuba itajya kuri izo church zose no kuba wende batarabumenye cyangwa turakuramo umusaruro naho ubwo indirimbo imaze gukorwa yigumiye i Kigali twari twiteze ko byibuze ari busubire Kenya akajya muri promotion indirimbo twari twiteze ko ari bujye Nigeria aba tipe bakoranye kuri iyi video kumushakira connection zo ahantu akorera ibiganiro cyangwa se ari bujye kwamamaza indirimbo aba DJs bahariya bakamushakira kuri aba DJs bahariya itangazamo kurya hariya aba tipe bazi mu pasa akajyayo kuko barakoranye n'abantu bo nabo bamaze kumenyana ariko nawe yigumiye i Kigali ntabwo ibyo nigeze bikora ariko amashuri arayegereje none se undi mwanzuro undi musaruro kuvamo uri kuva he amashuri itangiye ariregereje ari kwiga se itangiye ariregereje amashuri arayegereje agafata poroje y'indirimbo mu ishuri mirongo ingahe zigenda gutyo gusa utarateguye ikizakurikira indirimbo imaze gusohoka narakubwiye cyangwa muri rebo ntabwo bimeze neza ni ukubaza ari umuvugizi ninde na herimiti ntiyagiye muri Kenya umuvugizi ninde na kinisoro ntiyagiye Nigeria umuvugizi ninde ushinzwe abahanzi ni Ken ni ukumubaza muri kumwe ariko ejo azajya kubwira ko atarimo adashinzwe poromosiyo none se bibaza poromosiyo irahenda kurusha indirimbo venshi nyine none se urumva gukora poroje nk'iriya ntuyikoreye poromo nyine urumva biragorana no kugerageza amahirwe yamenyekana bitwaye igihe runaka yageragezaga amahirwe yarayabonye niyo mpamvu afashe umwanzuro w'abaterekane kujya gukoresha n'amafaranga iriya nkinira ukuboko nkinira amaguru cyangwa kuyikuramo indi ndirimbo kuri umva yamaze kwakira bien aimé hari n'abandi bazaza twabonye yakira abatipe muri South Africa bazaza benshi bazaza kandi na hano hakorwa indirimbo nziza utagiye yavuze ko afite indirimbo enye urumva yavuze ko afite indirimbo enye zose zirimo abakorabo z'abanyamahanga yego bien aimé yamaze kuza bayikoze ndumvina kunangira hari abatipe babiri bo muri South Africa nabo bararikodinze sinzi ntabwo nzi neza n'amashusho barayafashe ubwo hasigaye izindi ebyiri yego muri uku kwa cyenda cyangwa mu kwa cumi aho ishobora no gusohoka korabozi yego ariko niyo korabo niyo yasohoka nayo akaguma i Kigali nabyo ntacyo bizatanga
indirimbo ushaka kwipromote utavuye aho uri biterwa na strategy ukoresha barange tenge tenge bapromote indirimbo za ba Chris Bone bahuye cyangwa za ba Diamond bari bahuye iyo strategy ye twayivugiye nagarayo indirimbo yitwa Hozambe ya Modula Dina Distal wayimenye yaje Kigali TikTok irakora vega udafashe ba TikTok barenze muri Afrika ngo bishyire bavayiringa indirimbo zawe none se bayifata gute kandi arakaza Hozambe hari ugogeza umuntu hanga none se nta hari umuntu utayize muri Afrika nyashi na nyashi mukamutegereza mukamubwira buri ya barabanzi bo muri Hozambe bahise babona amakontra menshi niwe mukobwa witwa Shifra na nejo nabonye makuru bambwira ko amaze kugira amakontra y'ibigo yamamariza kubera kugaragara muri ya ndirimbo ari ku bibero ibyo gusa indirimbo yagonze viral kubera TikTok Uganda ikoresha buriya TikTok cyane kurusha YouTube buriya ntimuzabaze views ntimuzabaze ama Instagram ni TikTok ibyo byabaho none se sowe ariko ntabwo byakunda indirimbo zose cyangwa se guhanzi zose sowe yigeze avugisha lang teng teng harya dumba ikoresha challenge yayo dumba sagura cyavugana none se se umutiktok uri mu bahambaye dufite hano nta kwiza ba Diamond ni za ba Nigeria yarayikoze lang teng teng ghetto kids yarayikoze ghetto kids nago ghetto kids samazina manini cyane se nabani nabani ntiwe ndondora promosiyo se ngombwa kugira ghetto kids narenze ghetto kids yabagira uvuye muri Britain Got Talent uvuye muri America Got Talent uvuye mu birori byo mu Bwongereza iyo se nabashaka niba mvuga ubwira iyo challenge se ngombwa kugira abatipe bo muri Nigeria bakoranye kuri indirimbo yari kubasaba abandi bantu ati indirimbo ko yamaze gusuka iwabo muri Nigeria barenze kwicira gute ko bahenze kurusha kujyayo nyina kugira ngo yari kuvugana bakamufasha ariko uwo inga viral cyane promotion ntago ari kugenda indirimbo ni nziza tunjimiranye ni nziza cyane indirimbo irumutse ikuze neza kuba yaje hari igaseringanya byoroshye lang tang tang yari kuri promotion none se ngaho arayizize n'icyo kintu cyabuze none se kene ko yakoranye na Neptune none se promotion yareba Neptune none se ari mu ndirimbo amafaranga arahenze venke amafaranga ari mu ndirimbo uragoye cyane jyewe rekereza kiriya rebo ifite abahanzi benshi barenze ubushobozi bwayo iyo ndebye nkoreshimira n'imenyetso ntekereza ko bafite abahanzi benshi cyane ku buryo bigoye cyane ko bose bagendera urugero rumwe gukoreshimira n'imenyetso byo kuko nk'uroskana umwe akugiye gushyira indirimbo imwe sesa nisuga umuhanzi wa mburandi ngari ariyo upcoming ku ndirimbo imwe nawe ubwe nayikora azakenyera ku challenge n'iki byose izashorwa handi mafaranga ni amahirwe abahanzi barimo hari abafite ariko nanone muri growth n'iterambere ryabo hazabamo kugenda gake cyane kuko nta biragoye cyane ko twabona umushoramari mu Rwanda wafata abanzi bane ngo ababyimbi bagende ku rwego rumwe sinzi nimba bishoboka gukoresheje imari n'icyo cyose ukoresha amafaranga ari mu Rwanda imbere mu gihugu n'amasoko dufite n'uburyo umuziki ugoyemo cyane akiyongeramo na element nawe ukeneye gukora production no kujya kuririmba no kwamamaza biragoye cyane uramutwa uraremereye cyane ni kugenda rero gahoro gahoro ntitukabarenganye ku rwego rw'amafaranga ariko ntabwo ukeneye kugenda gake man amazina bagize ngo ngero kugenda gake usoroma uyu musumba usoroma bisaba gushaka gatebe ihangane bimutukoza ushaka gatebe ese ngo kwindi ndirimbo za twaza tugizeho bataje hano baho za mbonga ndee ubwo bona gura ariko nyine yaje ibyo bibagace cyane urumva ibyo bibagace cyane si bibu bige na dikiwa ni tangazo rya ribu nitandukanyije nawe oh yes ari umuntu anitse gutyo nokozi Ricky was a real music.